ni muzi ko u Rwanda rwaba rushaka mu by'ukuri gufata igice cy'uburasirazuba bwa Kongo rukabwomeka ku Rwanda kugira ngo u Rwanda rubashe kugera kuri minere amabuye y'agaciro abe ayarwo. Ati ibyo ntabyo muzi nyakubahwa perezida wa Nasser Al-Haref wa perezida wa Paris Saint-Germain. Kambivuga mu gifaransa kugira ngo abantu bataza kugira ngo harako nahimbye. Yego. Reka mpere. Ariya les forces de défense rwandaises ont ignoré un cessez-le-feu que j'avais convenu avec mon homologue rwandais pour bombarder les habitations et les hôpitaux à Goma. Vous ignorez peut-être que le Rwanda cherche en réalité à annexer une grande partie de l'Est du Congo afin d'accéder à nos minerais pour son propre gain économique. Savez-vous pas? Ibyo ntabyo muzi. Nasser ntabyo uzi. Ati alors que ati mu gihe PSG yakinaga umukino uheruka muri phase ya mbere ya Ligue des Champions ya UEFA muri uno mwaka ibihumbi 300 by'abantu 500 by'abantu barenga supplémentaire igihe habaga match PSG yari irimo ishaka itiki yo muri Ligue des Champions. Yego. Noneho mu gihe icyo gihe ku munsi wa match abarenga ibihumbi 500 by'abanyekongo bari bavuye mu byabo bahunga. Hayi. Ako uramfashije uriyo nawe igifaransa urakizi mwe. Ati ibihumbi n'ibihumbagiza by'abantu. Yego. Ubu ngubu batezwe imitego bari muri zone irimo imitego. Yego. Muri Goma, mu mujyi wa Goma. Ati ntibabasha kugera ku biribwa biragoranye byo kurya, kugera ku mazi n'amasekirite n'umutekano wapi. Yego. Ati abantu barapfuye, abantu batabarika barapfuye, abagore bafashwe ku ngufu, abantu barishwe, abantu imitungo yarasahuwe. Votre sponsor Ndaringeze le viol, le meurtre et le pillage sont monnaie courante. Ati ubu rwose abantu benshi barapfuye, abagore bafashwe ku ngufu, abantu barishwe, ibijyanye no gusahura, ibyo byose byabaye monnaie courante. Tuyita iki? Ubwo ni ikintu nk'igisanzwe, byafashwe nk'ibisanzwe. Ati rero umuterankunga wanyu ati niwe responsable direct. Umuterankunga wanyu rero niwe ntandaro yaya makuba cyangwa niwe ntandaro nyakuri yaya makuba yaka kaga pe. Kayikwamba Teresa Kayikwamba Wagner ati 2 millions de tonnes de minerais. Ati amatoni abarirwa muri za miliyoni y'amabuye y'agaciro. Hari imvugo yamamaye yuko umuntu udafite ubumenyi ku muco ndetse no kubimukikije aba ameze nk'igiti kitagira imizi. Hari ubumenyi tudakura mu ishuri, ahubwo tukabukura mu buzima busanzwe. Ubu burimo ubumenyi dukura mu bikorwa nko kuganira n'abantu, gutembera, gusura ahantu nyaburanga. Ubumenyi nk'ubu nibwo butangwa na kompanyi nka Jacana Birding Tours, kompanyi itanga serivisi z'ubukerarugendo, ubushakashatsi no kurengera ibidukikije. Tourism, Research and Conservation. Aba usibye gufasha abantu mu bukerarugendo bwo gusura ibyanya bitandukanye nk'ibicumbikiye inyamaswa z'amoko anyuranye by'umwihariko inyoni,
banatanga amahugurwa mu by'ubukerarugendo cyane cyane mu guha amahirwe yo kwimenyereza umwuga abize ibijyanye n'ubukerarugendo, ubushakashatsi no kurengera ibidukikije haba mu mashuri yisumbuye ndetse na kaminuza. Ku bakeneye amahugurwa mu by'ubukerarugendo bisaba kuba wararangije icyiciro rusange cy'amashuri yisumbuye, kuba wararangije amashuri yisumbuye cyangwa se waranarangije icyiciro cya kabiri cya kaminuza. Jacana Birding Tours ni impuguke mu byitwa avian tourism, impuguke mu by'inyoni. Serivisi zose wakenera mu by'ubukerarugendo barazigufashamo, haba gukodesha imodoka, gutembera ahantu hatandukanye muri kajugujugu, ibirebana no kubikisha imyanya muri hotel n'izindi serivisi zose zikenerwa mu bukerarugendo. Aho ushaka gutemberera hose hamagara Jacana Birding Tours kuri 07 84 65 68 cyangwa se ubandikire email kuri jacanabirding@gmail.com. KOP Karegeya Omar Pano, twongeye kubasuhuza tubashimire nanone kongera kubasanga hano mudutegereje. Ni by'agaciro cyane, turabasuhuje aho muherereye hose. Nk'ibisanzwe rero turi kumwe na mwarimu wacu Bwana Karegeya Omar Jean Baptiste. Ubwo iyo twageze aha ngaha ntangira mubaza amakuru ye nuko ameze muri rusange. Ni meza cyane, ntago ntumurengaho. Amakuru yo ni meza cyane kuko mba nishimye cyane. Niba hari ibintu byashimishije, kuwa gatandatu ku munsi w'intwari nagiye gusaba umugeni. Umuhungu rwose yamisemo, umunyamakuru mugenzi wacu amitamo ya kumusabira umugeni. Baranamumpa rwose. Hanyuma mahurira n'abantu benshi birumvikana. Uwo muhungu warongoye wa samedi nawe ni promotion ya Pascal. Nuko twari dufite ibyiza byinshi. Pascal nyakwigendera mugenzi wacu. Yego. Yapfuye 21 z'ukwa 12, yagomba kurongora kuri 26. Yego. Hanyuma Peter Muhingabire babanye mu cyumba muri ghetto akarongora kuri 28. Yego. Z'ukwa 12. Yego. Hanyuma Luciane nawe biganye we yarongoye ku ya mbere y'ukwa kabiri. Urumva ko bari bikubise agashyi bose. Abo bose ubwo ni uko muri make ni bikomeza abo twabanye mu rupfu rwa Pascal, nibo twabanye mu bukwe bwa Peter Muhingabire, ni nabo twabanye mu bwa Luciane. Ko ni class imwe. Yego. Ni class imwe. Wow. Ni class imwe. Ubwo bose twarahuye, Luciane nako na Peter Muhingabire n'umugeni we. Babazire. Yavuze ngo yarasekaga muzitsi kagaragara. Yes, nabitwa ba Sostene bo muri La Vista. Nahure n'abafana benshi. Wow. Na MC Nganji. We yageraga akavuga ati Karegeya Omar Pano arasaba ijambo. Abantu bagaseka. Urumva byarabugoraga kuvuga Jean Baptiste Omar Pano byose yavugaga ibyo ashaka. Rero bamwe bakambaza ariko se ati kuki ari kuvuga kuri ati abantu bagaseka. Bakavuga nuko ari kongeraho Pano. Urumva Pano ni ikigo ntabwo ari umuntu. Uwaje gusaba ni umuntu, ntabwo ari Pano. Ariko nyine nawe yabaga bicishamo aratebye by'urwenya. Gusa nahahuriye n'abantu benshi ariko yego bingira akamaro, babafana, babakunzi, babajyanama, babunganizi. Yego. Kuko kamere ku mudamu mwiza wari uri kumwe na Sostene. Abantu nawe yebana ngo yari yarabwiye Sostene cyagiye njyayo. Abati kuki utampamagaye ngo nze kuko. Yego. Ndavuga rero ubwo tuba turibonaniye. Bahura n'undi mudamu wampaye amakuru. Yego. Amakuru kuri rwa rubanza rwanjye. Wowe y'indani. Ntago ndagera ku bitangaza ariko hari iby'ingenzi natongozo. Cyo nzi nuko abanyabutare ko atari abantu ko ari abahanga cyane. Kera bavuga ngo bavukana atatu yisumbuye.
abo mukecuru bashatse kugurishiriza inzu barayinena baravuga ati reka reka cyangwa mukecuru ni inyangamugayo nta wamugurira inzu ko yari imigurishwa n'uwo wandeze n'umwuzukuru bayishyize ku isoko bati nta muntu wa hano wayagura inzu ya mukecuru. Ayo ni amakuru navanye muri ubwo bukwe nawe n'umuntu waho indani ndemubwino ahambwe ati reka ati ntawe uyigura. Okay, kubera ko iby'urubanza hari abantu bambujije kujya tuba twumvise ni ukwegeranya ibimenyetso tuzabizanira mu rukiko ariko narabimenye ko yabuze umukiriya. So ubukwe bwo ntago navuga ni byinshi nakabaye mvuga nahuye n'abantu tutaherukanaga naho mushuti wanjye wayoboraga Rebu Dr. Irene ni benshi cyane abandi abiganye na Rusiyane mu seminari abiganye nawe muri Iseka abo bose ariko hagiye habamo abantu tubana hano. So uwo rero simbitindaho niwo munsi wo kuwa gatandatu uwo munsi ubwo nagombaga no kujya mu bwa Pastor Mutesi nagombaga Pastor Mutesi yaragiye mu murenge ariko umurenge bagomba kujyamo saa 4 nanjye ngomba kujya gusaba umugeni saa 3 ubwo iyo weekend yari sirisharije kandi nari mfite n'ingando nari mfite na weekend sultante y'abaskuti yo byaranangiye sinigeze njyamo nibyo kwa Mutesi naho sinagiyeyo nuko hari ahantu hatandukanye hose hari hanze ya Kigali gatoya ariko hamwe mu burasirazuba ahandi mu majyepfo ntabwo kubihuza n'ibyari byose byasaba gutaraverisa umujyi ukajya hanze yawo iburasirazuba cyangwa ukajya hanze yawo mu majyepfo ngiye nagiye mu majyepfo rero ku Ruyenzi urumva ntabwo byari gukunda ariko Pastor Mutesi nyine yari amaze igihe abivuze ku Isimbi ngira ngo akora ibiganiro avuga ati ntabwo nshobora kubaho njyenyine kandi koko nanjye nkurikije buriya nuko abantu bavuga butumwa bajye banyumva neza ntazagira unteranya nabo baba kesi kubera umurongo bahisemo. Hari ibyo twivurugutamo twemerewe bo batemerewe. Ntabwo wakwirwa usengesha abantu, ntabwo wakwirwa uvuga ngo urakiza imitima urunga imiryango wowe uwawe byagukunaniye ku mentona. Aho niho mpagaze. Mu rusengero ufitemo abantu bamaranye imyaka 50 babana, oru wowe buri mwaka uhindura umugore. Warangiza ngo numvise undi mugabo wa undi wa mugabo Gerard yego namwumvishe mu kiganiro ngo umwe bigeze vuga nyine ngo ashaka gushakana na Mutesi, yari imitwe yo kugira ngo babone amafaranga. Baratangira baratwereza, umunyamakuru namushimye aramubaza ati kuki ayo mafaranga mutayasubije niba ubukwe butarabaye? Ngo wayatanze aravuze ngo muyagabane. Kuki mupanga ubukwe butazaba? Ibyo hari ibyo abantu bo hanze y'insengero twakwivurugutamo, Franka twazihimba, urabyumva, twemerewe kubeshya, ariko wowe murapanga ubukwe bw'igicupuri mugatangira kwakira intwererano. Ibyo se nibyo abantu biyita ba bishop na ba pastor. Mbyumvise ku muntu wirarira mu kabari ntabyumva, yari yabuza yanywera. Wowe se no bishop cyo kora Pastor Mutesi icyo mwemerera yego ni umuntu ni umuntu pe, ariko se umuvuga butumwa ni umuntu kubera ko aho kugira abagabo 5 icyarimwe wagira umwe aho umuburiye ugahita udekarara ko ushaka undi. Yego findi irutwa na sararuga buriya we kuko hari abandi apfakara rimwe cyangwa akora divorce akavuga ati nta wundi mugabo nzashaka, ariko buri kwezi agira umwe mu mwaka ubwakagira 12. Buriya nicyo Mutesi yanga. Icya kabiri afite originalite ye. Yego faiblesse ze arazigaragaza zo kuvuga byose ibyo ntacyo, kavuga ati nkeneye umugabo kandi kuko ukurikije Pastor Mutesi ukwasa uko yambara amarangamutima ye si umugore wo kwirarana. Ntabwo ari umugore wo kurara wenyine. Icyo ni kimwe.
ibyo byerekana ko ari umuntu ni umuntu azi ko urugo rugirwa n'umugabo n'umugore yego yanze bya bintu byo kuvuga ngo kuva nta mugabo mfite kanaka arahamagara abo bose bamubeshya ubukwe abandi bamubwira bati ngwino dusohokane bakagira gute ibyo nibyo aba yirinze ariko ni sawa ubu ngubu nubwo tumubarira uwo mugabo tumubara ko ari umugabo wa gatanu kuri Mutesi sibyo yego hari ababiseka kandi harimo abagore bafite abagabo batari munsi y'icumi cyane bari active ubivuge bakiri active kiri mu kazi mu kanya akaba ateye nimero akabasanza umugabo umwe ikinyinya indi wikendi amusanze Nyagasambu indi wikendi Bishenyi indi wikendi mu Rukomo indi Kayonza hari abaseka Mutesi bo baba muri izo bibera muri bene iyo mikino yego so uko biri kose one Mutesi agaragaza amarangamutima ye akavuga ikimuri ku mutima yego gusa ibyo ibyabamo ntabwo bihuye n'ivugabutumwa nibyo byonyine ariko ivugabutumwa rye ntabwo nanone niyo hari amagambo ye afasha benshi yego kandi nanone ingira ngo impamvu afasha benshi nuko yavugana na ya marangamutima ya original yego ntabwo umugore ushaka kuba indaya yapfusha umugabo muri 2023 muhita ashaka undi 2024 reka arabanza agakubita nk'imyaka 5 abakura ibyinyo ibyo nibyo abayanga ari single mother ibyo nibyo abayanga so ni byiza rero kandi kuba byivugira bituma kuko hari n'abandi baba bashaka abagabo ntibavuge yego ntibavuge warabivuga arivugira abakandida bagahita bigaragaza aba pirate aba originale noneho agahitamo icya kabiri ntabwo ari findi oya mu murenge direct noneho hari n'ababanza kubana nta murenge nta kanisa bagakubita nk'amezi 6 cyangwa umwaka gutyo cohabitation cyo mu buraya kuri we nkurikije uko we abigenza biriya nibyo sawa yego ubu kuri we arakeye umugabo yasabye aramubonye namubura Imana izamufasha uriya bazarambane ariko amubuze n'ubundi azavuga ko ashaka undi ntabwo ari kimwe no kugira ngo wihishe uramushaka mu mutima uramushaka mu mutwe uramushaka mu maguru uramushaka mu buriri uramushaka mu rugendo mu modoka uramushaka ariko mu bukwe ukeneye uwo mujyana ariko ntiwabivuze hazaza ubonetse wese upfe kwakira ubonetse wese ariko we urumva iyo abivuze bikajya ku karubanda ari n'abamurangira baravuga ati turabona murindwa byacamo ngira ngo niko umugabo we nkurikije uko invitation nazibonye niko bimeze so abonye afite agatazirano ka Jumongo iki ningira umwanya ngo yitwa Jumongo ndetse nze ndebe ariko ninagiri uragakorera za Gakinjiro oya buretse ariko ntacyo n'ubundi ntacyo ndibutangaze ntacyo ndibutangaze kuko uwo mugabo aba ari we byo ndabizi ko duturanye ariko ntago mu mafoto ntago nabonye ari we neza inshuti yanjye rwose yajyaga ntamiza kanongera nitegereza ifoto mana nakubitwa n'inkuba ariko naceceka nyamara niwe yewe we uko ari we yewe we niwe sha yewe we kumbe niwe uyu mugabo rwose aherutse no kungurira akantu pe uramuyebewe oya urumva yambaye amabubu yambaye amabubu ndamuzi shani inshuti yanjye vraiment ni inshuti yanjye kandi ni n'umufana ufite ko ari igihe yabaga hanze aje mu Rwanda igihe yabaga hanze akurikira ibiganiro byacu aje mu Rwanda duhita duhura barimo bakora umuhanda uca haruguru yiwe ahita agurira akantu
oya baye nifashe ikiganiro kuri Mutesi tuzagikora cyonyine ejo yego kuko noneho urumva kutajya mu bukwe iyo njya mu bukwe nari kubona Jumongo live yego ariko kububona mu mafoto ni bubu y'ubururu ntago nahise menya ko ari ariko barambwiraga bati nyamara uyu muntu muraturanye rero uvuze akaje umongo bituma ndeba ifoto neza asanga niwe koko urabona ko abageni baba bahindutse mise sanga ariwe ibyo bindi byo kuvuga iby'agaciro humura ndamuzi turaziranye ikiganiro kuri Mutesi ejo tugende twavanse ahubwo wenda ibi nibyo narimo nkubwira yes Rusizi se hari ikiri bivugaho cyatwigire kuri Twitter ngo oya Rusizi ni ngombwa uje nakubwiye ngo ibibazo bya Kongo kuvuga ko urugamba ruri kwavansa yego byatumye bimwe mu bitangazamakuru tukiri bitoya dufite abakozi bakeya twigira muri tubura rero ntago rero Rusizi ntayivuze ntacyo byamfasha kuko ngomba kwigisha societe yego societe dukorera ubwo ndavuga twese abanyamakuru abayobozi abayihaye Imana abavuga butumwa yewe n'abacuruzi societe civile societe dukorera iragoye ndabivuga natuye abo muri Gride mu nyumve abo muri Crado mu nyumve abo muri Transparency mu nyumve abo muri Haguruka mu nyumve abo muri Profame mu nyumve mwese impamvu tutagira resultat nuko dufite societe mbi dukorera nabanje ejo bundi nakubwiye kesi y'umukobwa nagiye kureba igikondo yego nagomba kujya mu bukwe mbanzayo naraye ntahumeka ngo umwana ngo arafunzwe ngo bamubeshye ngo yakuyemo inda afunganywe na nyina ndabyibuka ariko abwira umuryango n'inshuti ngezeyo shanga muri dosiye umukobwa yatewe inda kandi ntashaka no kuvuga wayimuteye avuga ngo uwayimuteye ntamuzi ngo sinzi aho yakuye nimero ye ngo aramuhamagara ngo biragenda ngo arinda yimutera indirinda ikura akimara kuyiterwa ntawe ntiyabwiye iwabo ntiyabwiye ubuyobozi ubwo byamenyekanye ari uko yashigize tentative zo kuyikuramo yego nashyushye mbwira mpamagara mu Rwanda shyaka muri Crado n'uyu mwana akeneye umwavoka ariko se uzashakira umuntu umwavoka natabwiza ukuru umwavoka se umwavoka azaburana ikiza biragoye indirimo ati ni umuntu ntazi inimero zanjye yambwiraga abantu tuziranye noneho nkumva ko nanjye nzi arampamagara duhurira Nyabugogo umunsi umwe indijyamo igiyemo ntiyabwira iwabo igiyemo ntiyabwira ubuyobozi ntiyabwira RIB atangiye kugura utunini two kuyiprovoka bamukwase agezeyo abaribwo bimenyekana none akabwira abafamiliye aba hafi ko abo bantu bari kumubeshyira ngo yaragiye gukura ngo yakuyemo inda none agezeyo muri dosiye avuga ko inda yifite ngaho mbwira iyo mu Rwanda shyaka hita nshakira umwavoka yari kuburanira uwuhe dufite societe mbi umwana utabwiza ukuri ababyeyi yego umuburanyi utabwiza ukuri umwavoka tuzabigenza dute niyo mpamvu mbihuza na Rusizi okay wa mugabo wa Rusizi Sibomana Emmanuel wafatanywe umwana mu kabari bita VIP yego ku itariki 5 z'ukwa mbere ubu yararekuwe yafashwe ku itariki 5 kugira ngo RIB yampaye itangazo riri officiel ku itariki 10 yego uwo mugabo yarekuwe ejo bundi ashobora kuba yarekuwe kuwa 5 ku itariki 31 yego impamvu aha hari imisomo niriye inzego zirarwana murangira namubujije amahwemo ngo ame statement ivuga ku ifungwa ry'uyu mugabo statement nayisomeye ahangaha yego bavuga ko umwana yavutse 19 z'ukwa 5 2007 ari minere iyo ni raporo na murangira yarayikuye i Rusizi yego none ejo bundi umugabo mu rukiko bazana ibipapura byerekana ko umwana ngo ari mukuru uyu mwana akuza ari uko akuriye uyu mwana akuza ari uko uwo bamufatanye ari muri RIB cyo ni kimwe ubacyumvise kimwe yego nuvuga ngo umwana akuze
muri iyo minsi umugabo afunze, umwana akuriye muri dosiye. akuriye muri dosiye. uranyumva? Yego. icya kabiri, nakubwiye ukuntu nyina akimara kumva ko umwana we bamusanganye n'umugabo mukuru mu kabari, nyina icyo yabanje ni 5 miliyoni. Abo babyeyi bakubwira ngo umwana wawe yahohotewe ugahita utangira guca amafaranga, niyo ya sosiyete dukorera. Uwo ntiyaguha amakuru mazima, kuko amakuru yahaye RIB siyo yahaye urukiko. Ubu nuvuga ngo muri make ngewe na Murangira twabaye abanyamagambo cyane. Ari ngewe wabazaga Murangira, ari ibyo Murangira yampaye. Ubu ni nkaho abantu bakatubaje ati ko Karegeya na Murangira, uyu mwana akuze mwanya ki? Mwatubwiye ko sinabisomye. Cyo ni kimwe. Wo muri Gicurasi. Umwana akuze mwanya ki? Umubyeyi usaba amafaranga, hanyuma abafungishije uyu mugabo nteze basanze ari uwaryara wo mu kwa mbere. Basanze akuze ngo basanze akuze. Nyine no kujya twumva iyi dosiye, niyo mpamvu navuzemo na transparency n'inzira za ruswa tujye tuzumva. Ubu se igipapuro cyerekana igipapuro cya vaccination cy'uyu mwana, tukijyanye muri forensic laboratory twasanga kimaze imyaka 18, twasanga cyaranditswe 2000 na kangahe. Ariko ngiyo societe tuzarwanya ruswa gute? Les efforts za transparency niyo mpamvu ziba 20. Les efforts za RIB za polisi zifata ubusa parce que societe dukorera iturusha ubwenge, iturusha amanyanga. None hanyuma wa mugabo wapanze kugira ngo uyu nguyu afungwe. Yego. Wapangiye sibo. Wahamagaye inzego. Yego. Ese izi nzego zo zajya kumaza ati waratubeshye, siba yari kumwe n'umwana mukuru. Tujye tureba ngo muri accountability uvuga ngo niba buri kantu utakarebye bivuze ngo hari ikirimo. Uyu mugabo wahamagaye inzego zamubaje ngo waduhamagaye utubeshya. Kuki waduhamagaye? Biri kuba kadutera imetero. Inzira za ruswa. Nta mwanya, ntabwo wakora byose. Ariko uri investigator kuri ruswa, buriya ibintu byoroshye ngo byitwa icyaha cyo kujya mu rukiko, ariko ibyo turebesha amaso. Ubu ngubu transparency ifashije rwose tukigira mu Bugarama minsi 3. Naza mbikwereka. Cyambere, umuntu watanze ruswa woditinga umutungo we muri icyo gihe, muri iyo periode. Yego. Yasohoye angahe, yajyanye hehe? Gasanga umuntu yikuyeho umutungo wa 200,000 niyagura n'ihene. Wabisobanura gute se? Ntabwo simvuze ngo byajya mu rukiko nk'icyaha. Wabisobanura gute? Ungiye ko warutiye 5 miliyoni ejo, nagera iwawe nkasanga nta n'agafuka k'umuceri gahari, nta gitenge cy'umugore, nta nkweto, ntiwaniyogoshesheje, wambwira ko zagiye hehe? Ntabwo nabikubaza. Ariko mpita mvuga ngo dore umuntu utanga ruswa umubona arekura, ariko ntubona aho ajyana, aho ashyira. Icyo ni kimwe. Umuntu wakira ruswa umureba muri investment na dépense. Niba ari umuntu wo mu nzego ukajya kubona chantier yari yarahezaho, yirwa baza ariko Sipiriyani ni rya Sipiriyani, abaza ngo tuzahembwa ryari, ikeguka. Ukajya ukabona kuri chantier hakubise hoho 2 zipakiye Kayumba, batahembwe, atagiye kuri banki, nta narambere, ukicecekera. Ushatse kureba zira hoho zipakiye Kayumba se zivuye ko tutarahembwa. N'inkopano. Uyu nyina w'uyu mwana umunsi nagiyeyo, kandi koko byanze bikunze uyu mwana nzamutegeza kugeza agiye gususha. Dosiye ye muri RIB nzayireba, ndebe ko imyaka yavugiye mu rukiko ari yazavuga muri RIB. Nindangiza nindambuka ngiyeyo nzareba nyina. Mwifungwa rya sibo uyu mumama ushobora gusanga yaguze wenda akadobo k'irangi, agura wagisi, atwerera ubukwe, ugenda ukareba ibintu byabaye muri uwo muri ukahita. Ni ukuvuga ngo iyo niyo societe dufite.
umuntu arakwitabaza ngo umukorere ubuvugizi ariko mu byo akubwira bimwe akabihisha. cyakanagura Umuntu arakubwira ngo yararenganye, wamurenganura ntakurikirane uwatumye arengana. Kubera iki? Niyo mpamvu abantu batuvuna, niyo mpamvu ubona twicara tuvuga ngo société civile ntigaragara parce que bimwe mu byo yagakemuye, donc ibyo yagahereyeho data bayiha pirate. Bayiha pirate. Niyo mpamvu ejo bundi ngira ngo nari ribu yabitangaje, ndaza kwibuka neza. Mu bana mu mwaka abana baterwa inda, abangavu baterwa inda, yego bagera mu 20,000 kuzamura na 2003. yego Ariko dosiye zigera mu nkiko zigera muri ribu ntizirenga 5,000. Kubera iki? ubwo byabindi Kandi itegeko rirahari, rimwe nita cyasamye kitaryana. yego Abo bana uzabavugira gute se? Ujya gupima akakuzanira umwana utari uwe kugira ngo umupimane na wa mugabo akeka bibusane. Cyangwa akabwira wa mugabo ati yewe bazajya kudupima ariko uzohereze murumuna wawe bikapfa. Abantu bakirwa bashya amaboko, itegeko rigatorwa, abantu babango butanga ubutabera. Inkuru tuyikora ku mbuga zimwe na zimwe. Twari twakoze titre ngira ngo ivuga ngo bamuteze umwana. Abantu bavuga ngo wabyoroheje, vuga ko yasambanyije umwana. Ubuse ko bamurekuye, muravuga iki? Ngiyo societe. Mwebwe muzamura umugara, muzi isociete turimo. Yakuze. Sha bana yanjye we. Abantu bakirwa bashya amaboko. Reba pressure nashyize kuri Murangira, reba nanjye ibiganiro nakoze, reba iyo nashyize kuri Karado, reba shabe data we. Ubejo rero katwitega ikindi. Uyu mugabo niba yafunguwe ntagire icyo akora kuri wa wundi wamuhamagariye. Ubu nawe agiye gutangira umugambi mushyashya wo kwihimura, kwihorera. None ivuna umwana. Arewe miliyoni zingahe zese ziragendera ubusa? Arewe ejo tuzumva indi case ivugwamo wa wundi nakunze kuvuga ufite izina ritari iry'abakristo. Umanza ngo ari sa bero nk'ibyo. Urumva abantu, niyo mpamvu effort abantu bavuga bakigisha za GMO za mije profe zaki bigafata ubusa. Yego. Ni nko gutera imigeri ku mihunda y'amacumu. Abantu ntabo. Umuntu araza kwereka ko yashize, kumbe harimo ibipirate cyane. Ubu uyu mwana noneho yamaze gukura, noneho anemerewe kujya agenda yemye akanarara cyane rwose cyane. Ariko si inzego zaribeshye. None se statement yavuye muri ribu ivuga ko umwana ari uwo mu kwa 5 2007. Uwayitanze ntabwo yari yarebye muri centre de santé se aho hantu yavukiye kuki? Ese kuki ibimenyetso biboneka mu rukiko bitabonetse mu bugenzacyaha? Ibi nibyo nantuza na transparency yajyaga ivuga ku bijyanye na raporo za auditeur general. Abantu audit ikamara umwaka igatangazwa bigaragara ko umuntu yanyereje. Hego yagera mu rukiko pièces zikaboneka. Pièces ntiyazeretse auditeur, pièces ntiyazeretse transparency, ariko ku mucamanza zirabonetse. Simvuze ngo abantu batsindwa imanza, simvuze ngo abantu bafungwe, ariko ikigaragara cyo turi abanyamanyanga. Niyo mpamvu nibyo dukora bitagira umusaruro. Okay. Ko bimeze? Okay. Iyi kesi niyo mpamvu nayo kujya kandi nzanajyayo. Na nyina w'umwana nzamubona. Umwana umwaka uta azasusha dosiye nzayibona. Ese azashushuta? Azasusha. Ari mu wa 2. Ese yiga mu wa 2. Baba. Yakuze cyane ra. Ikibazo si n'uyu mwana. Umwana we arakuze. Icya kabiri kuba nyina yihutira gusaba amafaranga nuko ari agakino asanzwe akina. Ikibazo ni uyu mugabo wahamagarije umugenzi we abantu. Yego. Noneho uyu mugabo nawe kuba avuyemo buri yahagendeye nyinshi.
biravugwamo haravugwamo miliyoni ziri hejuru nyinshi zirenga Okay. none se urashaka kuvuga ko wakoze igipapuro cy'uko umwana arengeje imyaka we yaviriyemo aho Ase yatayiraho. Kandi umva ari cyo none se turi hehe za transparency zeza za RIB ziri hehe za polisi ziri hehe ifishi y'ikingira birandenze. bigiye kuba nka bimwe bya ndimba Iyi kese kuva twatajya kuyivuga niwe muntu wayisunze mu mutwe. abantu ari twebwe turi ibibazo nabo dukorera ni ibibazo dufite societe igoye niyo mpamvu ibintu byose bishyirwa mu bikorwa ukategereza ukabibura ukumva ngo uburinganire bwo abantu birwa bigisha uburinganire wabureba ukabubura twambariye ku nkovu wa mugani w'abarundi Yego. nta muntu uguha ibintu biri original ngo ushake umuti uri original hose abari mutuntu niyo mpamvu igwingira ritarangira kuko abantu biyandikisha muri girinka sibo bazikeneye niyo societe twifitiye amafaranga agasohoka abantu ukumva abantu bamanutse bakajya kuri tele bakamara y'imisi bakazana data z'ibicupuri bagafata ingamba z'ibicupuri ntizigire zikagira resultat z'ibicupuri Automatique. saseroka amahirwe ngira nuko nakomeje kwesista kugira ngo RIB ime statement iri officiel uyu mushinjacyaha watsinzwe uru rubanza nuza RIB yarambwiye ko umwana tujuje imyaka ese muri systeme icyangwa cyo ntibemere kugicalenginga les alibi ntago zishobora kuba challenged kudufite laboratoire Ibimenyetso. ntidufite laboratoire Lazima. Kugira ngo ubushinjacyaha bwemere kubisaba. ariko sha nyine nukurekera nukwanga gukururukana Yego. umubyeyi wabyaye kwa muganga uzi dosiye abafite ukwingana usibye kuza uvuga ngo bagakora agapapuro gusinzi muri nida niba naho babikosoye bakandika ngo umwana yavutse kuri iyi tariki ubu ngiye muri investigation nasanga nyina w'uyu mwana yarabaye umukiriya w'iryo vuriro kuri izi tariki banyereka aho bamuhereye Novarigine banyereka aho bamuhereye uwamubaze uko yagiye kwiseta banyereka igitanda yari afite kuri iyo tariki bigahura iki gipapuro cyagiye mu rukiko kugicalenginga ni ugusubira mu ivuriro kuko iyo tariki habyaye umwana yari ataranitwa n'ayo mazina habyaye nyina ni ukureba ngo dosiye y'uwo mu mama muri iryo vuriro ryakoze icyo gipapuro Icyo gihe iyo irahari yagezemo. irahari aje murareka Twikomereze. nta bantu dukorera Ya baba. niyo mpamvu ntacyo tugeraho urumva ibintu biragenda bikivanga amatiku twaraturanye mu nyangire mu nsebereze mu nyumvishirize tugahura muri ibyo twese resultat zikaza ari bya bicupuri Yego. umuntu rero akazicara nyuma y'imyaka 40 ngo ariko iki gihugu ko twashoyemo ibi kuki yakirimo ibi ngibi Yego. mwashoraga se mukemura ikibazo muzi neza uwakakikubwiye se yakivuze uko kiri reka da urumva uzo gatwavaze uzabaze uzaperereza ushaka umwanya ubaze impamvu habyara abana 2020 na Yego. ariko mu butabera hakagerayo dosiye 5000 kimwe cya kane uzabaze iryo tegeko rihari abo ryagenewe bo aba beneficiaire baryo bo bari tayari kurifasha bo bararishaka twatoye itegeko ridakenewe babana naryo twatoye itegeko ridakenewe niba habyara 2020 abitabaza itegeko bakaba 5000 ntago ryari rikenewe umwana w'u Rwanda bakazamura amajwi abukorera bari tayari ko mufatanya bagufasha kubakorera ariko se nanone mbere yuko turengaho ubwo ibi bintu biri Rusizi n'ibindi nkabyo si ikimenyetso nanone kijya kigaragaza ko hari ubwo abantu bashobora kugambanira abandi
sinabivuze se ni umugabo utanga mugenzi we uwo nta mugabo urimo yego cyo ni kimwe sibyo ariko nanone na ya ruswa tuvuga ngo izacika ntishoboka uze abantu uza abantu batamiye kuri aya mafaranga ntago bari munsi y'umunani none se dufite mekanizme zatuma umuntu areka gutamira aho ngaho rwose abakomisiyoneri baruzuye usibye nabo birusizi n'ahangaha n'irusororo ku rukiko baba bahari cyane bava muri sosiyete ari twebwe tuva muri sosiyete umucamanza umugenzacyaha umunyamakuru umuntu tuva muri sosiyete ababuranyi wakorewe icyaha wagikoze bava muri sosiyete nibyo rero ubwo rero tuzigumire gutya ntazagire ugira ubureminga undi mu iki gihugu ngo gihora ahangaha ngo kubera ngo bakana reka da ni twese ubuze niho ubibona umugabo miliyoni zimuvuyemo mugenzi baramutanze amaze igihe atikorera urabyumva yego ariko uyu mubyeyi niba yariye kuri aya mafaranga uretse yego habe hariye abandi nyina w'umwana niba arimo kandi n'uyu muganga wakoze ifishi nawe amenye ko yego nzaruhuka ino dosiye yose nyifashe gutyo kuvuga ngo wahimbye agafishi gusa kareka uzanyereka fishi ya nyina w'umwana mbere nko mwibaruka none njye ntabwo nzagenda ndeba umwana nzareba nyina mama wagiye ku bitaro ryari waraye mu kihe cyumba bagwaye iyihe miti umuganga wakuvuye ninde wagukoreye consultation ninde wakubyaje ninde wasohotse ibitaro ryari turebe ko bihura n'aka gafishi kandi iyo ari amanyanga ntabwo uwo mwanya bawubona bakora agafishi ko kwereka umucamanza gihita birangira kurangiza deal ariko si impamya ko bahise banahindura ngo bakore fishi umudamu uyu nyina w'uyu mwana yarwariye ariko niba byumva bashobora kubikora babyumva si ahangaha bene abo barahaba kabye byihorera sha nikomereze nge kuri Twitter cyangwa X ariko nyemerere nge kuri nawe ni public figure Tom Close umuhanzi akaba na dogiteri yabanje ubundi kuza agaragaza nyuma y'uko hari umuhanzi wari ugaragaje ko akansoriza igitaramo kubera ibibazo birimo kuvugwa ku Rwanda na Congo araza aravuga ati abumva twaca agasuzuguro tukikora igitaramo kigizwe n'abahanzi nyarwanda kuri iyi tariki ni mu bigaragaza icyo gihe ni igitekerezo cyashyigikiwe cyane abahanzi batangira babigaragaza ko biteguye guparticipa ko Tom nakora igitaramo bazaririmba ku buntu ubona ko ari ibintu abantu bashyigikiye cyane so rero ariko kandi ku munsi w'ejo n'ubundi yarongeye anyuzamo agarura ibaruwa yanditswe na Therese Kayikwamba yandikira ubuyobozi bwa Arsenal abusaba ko bwahagarika imikoranire y'u Rwanda na Arsenal ku kijyanye na Visit Rwanda. Muri iyi tweet yanditse ati iyi ni imwe mu mpamvu itafari ryacu cyane cyane urubyiruko rikenewe uyu munsi. Urugamba rw'amasasu abashinzwe kuturinda bakoze akazi kabo, ubu ahasigaye ni ahacu. Igitero ku mishinga y'igihugu ifitwemo inyungu n'abanyarwanda bose ni igitero dukwiriye kurwanya twivuye inyuma. Ariko nibyo okay, nibyo nyine Dr. Tom Close mushuti wanjye nabakurikirana bino biganiro, yego, ahubwo nanamusaba n'ahandi henshi cyagiye mu rutonde navuze cyagiye ntago yari arimo, yego, n'ibindi bingi nawe usibye ibingibi birimo diplomasi yambuka ibihugu, ariko n'ibindi biba mu gihugu n'imindani yagombye kujya agaragara participa, kuko nawe ari influwa cyane, yego, kandi ibyo avuga nibyo, ibyo avuga nibyo, urumva nibyo kumva bo we yavuze muri twitiye harimo ibaruwa ya Kayikwamba yandikiye Arsenal, bo ndemeranya na Tom Close that first, aragira ati abashinzwe abo kuturinda amasasu bakoze akazi kabo, yego, ariko se n'amagambo natwe tuyabure, sibyo mba nkubwira, turangariye mu biki, kuki ikintu cyose tutakabaye duhagurukira rimwe twavuga ngo no no no, amacupa yirwa sirikira ari mu gitsina abantu ntago duhari,
tudahari bangaye bahita batwitiga ati ibi ntibikwiye n'ibi byose rero okay. no kuri ngira ngo no kuri Rwanda Classified icyo kintu wari wakigarutseho. Yes. Yes. Yego. So Kayikwamba rero umugore najyaga nemera nanizi ko najyaga nemera azi ubwenge ariko nyine muri politike c'est vrai yabaye nk'ibyahindutse yabaye none se bavuga ko wajyaga oya ariko no ariko nyine muri politike se shaho bon ya Arsenal reka some ya Paris Saint-Germain n'ubundi bifite ahantu bihuriye Arsenal ari Paris Saint-Germain ari Bayern Munich yego ubu bose yabandikiye aragira ati bwana Nasser El Khelaifi Khelaifi président du club Paris Saint-Germain impamvu interprétation sur la interpellation gusaba guhagarika ubufatanye hagati ya Paris Saint-Germain na Visit Rwanda dans contexte muri contexte y'ibibazo y'ikibazo cya Kongo. Donc turasaba ko muhagarika gukorana na Visit Rwanda kubera amakimbirane dans contexte du conflit. Yego. Muri cadre y'amakimbirane ari muri Kongo. Nyakubahwa President ati mbandikiye ibaruwa mbabaza la moralité de votre club uko ikipe yanyu yiyumva la moralité de vos joueurs uko abakinnyi banyu biyumva imbere la moralité de vos supporters y'abafana banyu yego moralité y'ikipe y'abakinnyi n'abafana mu bijyanye quant à la poursuite de votre relation financière avec Visit Rwanda uko biyumva mu bijyanye no gukomeza imishyikirano imibanire ishingiye y'amafaranga ishingiye ku mafaranga mufitanye na Visit Rwanda. Ati le président du pays Paul Kagame était un autocrate et son armée avec sa milice arongeye wa mugore sa milice proxy nuko ati perezida w'igihugu Paul Kagame autocrate niki ni umuntu umunyagitugu cyangwa ni umuntu ni arikanyiza umuntu utafite flexibility ubwo no oya autocrate oya umuntu utavugirwamo umuntu utavugirwamo ni son armée avec sa milice proxy M23 nibyo milice none M23 niyo yise cyane le M23 mène une guerre à République démocratique du Congo. Ati umukuru w'igihugu Paul Kagame utavugirwamo n'ingabo ze n'umutwe yagabye yashoje intambara muri Congo. Ati aya makimbirane amaze igihe kirekire ariko muri ano mezi ya vuba uruhare rw'u Rwanda rwabaye noneho ntakumirwa incontestable ati noneho uruhare rw'u Rwanda rwabaye rwaragaragaye cyane rwareruye ati raporo y'aba expert inzobere z'umuryango w'abibumbye yagaragaje ko nibura abasirikare 4,000 abasirikare b'u Rwanda 4,000 bari ku butaka bwa Kongo barwana ku ruhande rwa M23 bayifasha mu mirwano ibera muri Nord Kivu. Yego. Ati ingabo z'u Rwanda zirengagije seserofe harya tuyita nguki agahenge seserofe
ati zirengagije cessez-le-feu que j'avais convenu avec mon homologue rwandais. rwandais Ati ingabo z'u Rwanda zirengagije agahenge ka cessez-le-feu nemeranyijwe na mugenzi wanjye w'u Rwanda. yego ubwo ni ambassador Nduhungire niwe yavugaga. Ati zibirengaho, ati zirengagije agahenge nemeranyijwe na mugenzi wanjye w'u Rwanda, ubwo ni ambasaderi Nduhungirehe. Ati noneho ziragenda zibombarda zimisha urufaya rw'amasasu ku ngo, ku mazu n'amavuriro y'Igoma. Ati mwebwe muri Paris Saint-Germain nimuzi ko u Rwanda rwaba rushaka mu by'ukuri gufata igice cy'uburasirazuba bwa Kongo rukabwomeka ku Rwanda kugira ngo u Rwanda rubashe kugera kuri minere, amabuye y'agaciro abe ayarwo. Ati ibyo ntabyo muzi nyakubahwa perezida wa Nasser Al-Khelaifi wa perezida wa Paris Saint-Germain. Kambivuga mu gifaransa kugira ngo abantu bataza kugira ngo harako nahimbye. Yego. Reka mpere. Ariya les forces de défense rwandaises ont ignoré un cessez-le-feu que j'avais convenu avec mon homologue rwandais pour bombarder les habitations et les hôpitaux à Goma. Vous ignorez peut-être que le Rwanda cherche en réalité à annexer une grande partie de l'Est du Congo afin d'accéder à nos minerais pour son propre gain économique. Savez-vous pas? Ibyo ntabyo muzi. Nasser ntabyo uzi. Ati alors que ati mu gihe PSG yakinaga umukino uheruka muri phase ya mbere ya Ligue des Champions ya UEFA muri uno mwaka, ibihumbi 300 by'abantu 500 by'abantu barenga supplémentaire igihe habaga match PSG yari irimo ishaka itiki yo muri Ligue des Champions. Yego. Noneho mu gihe icyo gihe ku munsi wa match abarenga ibihumbi 500 by'abanyekongo bari bavuye mu byabo bahunga. Hayi. Ako uramfashije uriyo nawe igifaransa urakizi mwe. Ati ibihumbi n'ibihumbagiza by'abantu. Yego. Ubu ngubu batezwe imitego, bari muri zone irimo imitego. Yego. Muri Goma, mu mujyi wa Goma. Ati ntibabasha kugera ku biribwa biragoranye, byo kurya, kugera ku mazi n'amasekirite n'umutekano wapi. Yego. Ati abantu barapfuye, abantu batabarika barapfuye, abagore bafashwe ku ngufu, abantu barishwe, abantu imitungo yarasahuwe. Ati votre sponsor ndaringeze le viol, le meurtre et le pillage sont monnaie courante. Ati ubu rwose abantu benshi barapfuye, abagore bafashwe ku ngufu, abantu barishwe, ibijyanye no gusahura, ibyo byose byabaye monnaie courante. Tuyita iki? ubwo ni ikintu nk'igisanzwe byafashwe nk'ibisanzwe. Ati rero umuterankunga wanyu, ati niwe responsable direct. Umuterankunga wanyu rero niwe ntandaro yaya makuba cyangwa niwe ntandaro nyakuri yaya makuba yaka kaga pe. Kayikwamba Teresa Kayikwamba Wagner. Ati
des millions 2 millions de tonnes de minerais. minéraux. Aha. Ati amatoni abarirwa muri za miliyoni y'amabuye y'agaciro ngo yahise yavuga za arimo za cuivre akoreshwa mu bintu bijyanye no kongera ingufu. z'amashanyarazi. Harimo cuivre ni iki? Ni umuringa. Cobalt ni cobalt, uranium, lithium na zahabu. Yego. Zabaye exploité, donc zacukuwe mu buryo bunyuranyije n'amategeko mu duce twafashwe na M23, mu duce twafashwe na M23 ishyigikiwe n'u Rwanda. Yego. Hanyuma zijyanwa zinyujwe ku mipaka, transporté à travers les frontières et exploité depuis le Rwanda. Zoherejwe mu Rwanda ziciye ku mipaka iruhuza na Kongo. Ati igihugu cyanjye Kongo muri iyi minsi ya vuba igihugu cyanjye Kongo cyashatse gukurikirana mu nkiko uruganda Apple ku bijyanye n'amabuye y'agaciro ava mu maraso. Ati kandi twizera ko ko yaba, ati dutekereza ko uruganda rwa Apple rwaba, twashaka kuvugana narwo ku bijyanye n'aya mabuye ava mu maraso, dutekereza ko yaba uru ruganda rwaba ruri muri iyo nzira, iyo chaîne d'approvisionnement. Donc byaba bisahurwa ariho bishyirwa uruganda rukora amatelefone harya. Yego. Aha, hanyuma se mwizeye ko amafaranga ava muri ayo mabuye y'agaciro y'amaraso atariyo afinansa kontra yanyu yo muterankunga? Ati aho ni mwaba muhabwa amafaranga yavuye muri ayo mabuye y'agaciro y'amaraso, hamenetse amaraso. Murabyizeye ko amafaranga babaha atava muri ayo mabuye? Kai kwamba agakomeza asigaje 30. Yego. Ati red ati inkunga mpuzamahanga u Rwanda rwakira ivuye mu bihugu binyuranye ku isi, ati bigira uruhare runini mu bukungu bwabo. Ariko se mwizeye ko ayo mafaranga ataba deturunoma n'iki anyerezwa kugira ngo muterwe inkunga? Ati ko ibihugu by'amahanga biterateranya udufaranga bigaha u Rwanda, mwebwe mwizeye ko ayo mafaranga atari yanyerezwa bakayabaha? Nk'ibi bireba w'ikimina fete kwe nyumvire ngiye nta kintu kayikwamba kabisa. Akabanziriza kanyuma. Ati Minisiteri y'Abafaransa, Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'Ubufaransa Jean-Noël Barrot, ati yavuze yivuye icyumweru gishize, yavuze yivuye inyuma ko ashinja M23 ko ifashwa n'u Rwanda mu bikorwa byayo mu burasirazuba bwa Kongo. Ati nizere ko Paris Saint-Germain nayo izabikora. Paris Saint-Germain uyu ni minafete w'igihugu. uze kunyibutsa hari udukosa nakoze mu kiganiro cy'ubushize ariko nza gusorezaho. Yego. Okay. Ati namwe mukora uko, dore Minisiteri y'Ubutabera Minisitiri w'Ubutabera wanyu w'Ubufaransa yamaze kwamagana M23 kandi yemeza ko ifashwa n'u Rwanda. Namwe mubikore mutyo. Minisitiri w'Affaires mbese ni nkaho ubu ni nko kuwundi uhungire he yavuga ati oya ni nkuko Neva yakwandikira Kenisi ati Gasogi ati dore ibyo ntuhungire he yavuze namwe Gasogi nimushyire mu bikorwa.
ibyo bintu birahura kweli politike muri na siporo tere oya akanyuma il est temps harageze ko PSG ihagarika amasezerano ifitanye amasezerano ashingiye ku maraso entaché. Il est temps que Paris Saint-Germain rompe son contrat de sponsoring entaché de sang. Aha. Amasezerano ariho amaraso entaché ni ibizinga. Yego. Ibizinga by'amaraso. Aya masezerano ariho ibizinga by'amaraso. Ati harageze rero ko PSG ihagarika amasezerano yo guterwa inkunga, amasezerano ariho amaraso, ariho ibizinga by'amaraso avec akorana na leta. Oppresseur ni munyura oppresseur ini nation oppresseuse oppresseur ni nabarenganya nabahonyora. Ati rero ati si ce n'est pas par conscience, le club devrait le faire en solidarité avec les victimes de l'agression rwandaise. Ati nibitanabaye kubw'umutima nama ikipe yanyu PSG yakabaye ibikora mu kwifatanya n'abagiriye ibibazo les victimes de l'agression rwandaise, n'abagizweho ingaruka na agression n'iki n'ubushotoranyi bw'u Rwanda. Ati rero atereka nizere ko Paris Saint-Germain izafata umwanzuro ukwiye. Ati je vous prie d'agréer monsieur le président l'expression de ma parfaite considération. Kwamba Teresa Wagner maze musore hahandi biro gutanga commentaire nkeya. Yego. Zasazangiranye. Mu kiganiro cy'ubushize mvuga kuri ku bacanshuro baba Romania babaga muri kiriya gihugu, barimo abo muri Bulgaria, abo muri Romania, abo muri na kagahugu kegeranye na Ukraine, Belarus. Ariko nari nabivuzeho ko aratete hariho abafaransa. Hari abantu banyunganiye bambwira ko tugomba kongera tugakora ubucukumbuzi tukamenya bivugwa ko bari abacanshuro bahembwaga na leta y'Ubufaransa cyangwa se MONUSCO. Ibyo ni byo gushakisha, ariko hari udukosa nakoze muri icyo kiganiro. Yego. Kurumva tuba tunashaje. Ntago navuze ko ari Bongo yaba kiri president wa Gabon kandi nzi ko yavuyeho yakorewe kudetagira ngo. Yego. Ndase nabyibukaga ariko bankosoye ndabyumva. Hanyuma Quai d'Orsay nashatse kwitiranya na Champs-Élysées. Quai d'Orsay ni maison ni ministère y'affaires étrangères. Gwiro tuba tuvuze présidence, twavuga Kimihurura, tuba tuvuze primature cyangwa inteko. Sibyo? Ubwo rero Quai d'Orsay ni Minafete. Ikindi bankosoye Paul Barille navuze ngo yari kapiteni, ariko sinibuka barambwira ko ashobora kuba yaragezaho naho aba colonel. Niba mu Rwanda yari kapiteni cyangwa yari colonel, amusore ntago mbyibuka neza. Natanze reference kuri Dr Bizimana ko ziko yigeze kumukoraho ubushakashatsi n'inkuru aramuzi. Umuntu agiye no kuzishakisha izo nkuru, hari ahantu zagiye zisohoka, hari ibitangazamakuru byagiye bizitangaza. So ngayo ngukorero guse nkomanta iki jara icya mbere cyo barashaka kuvanga siporo na politiki. Icya kabiri nuko nkuko nabikubwiye amasezerano, niba PSG ifite na Arsenal na Bayern Munich hari amafaranga ari muri kontra zigira uko zandikwa na Kayikwamba arabizi. Yego. Hari kondisiyo y'u Rwanda rwashyizeho, harimo amafaranga kugira ngo uve muri kontra, hari ibigomba. So bivuze go Kayikwamba usibye ibi byita chantage, ni nko gushyushya imitwe kwa.
nanjye nibyo nagiye kuvuga nti izi chantage za Kayikwamba si nk'uburyo bwo gushegesha nyine wafa urumva iyo ibintu biri n'intambara inzira zose zishobora kugira icyo zikora. Yego. Ibi ni nko kugira urumva abantu niba nk'iyi baruwa nisohoka mu bitangazamakuru irindi kosa nakoze bana yanjye we. Yego. Iyo nkuru nakoresheje y'abacashuro navugiye mvuga ngo ni ya TV5. Yego. Oya ni ya Ropoa. Okay. Noneho rero dusipoze mu Bufaransa Le Parisien Paris Match batangaje nk'iyi nkuru nk'iyi baruwa ya Kayikwamba. Hari icyo bihindura ku bafana, hari icyo bihindura, hari abahita batekereza umwuka. Donc ibyo yanze bikunze nyine ni ariko ntabwo ari ugushegesha nta kintu nta birenze mu bintu bijyanye n'amafaranga ibi ntibishoboka. Uzaperereze nta muntu ushobora gushwarisha abantu bafitanye isano ya cash amafaranga. No mu Rwanda hagati ya 90 na 94 hari abantu bashakaga abantu babaga bafitanye business y'amafaranga batitaye ku bwoko bwabo. Business yarakomezaga. Urabwira PSG ngo azibukira amafaranga. PSG Arsenal Bayern. Icya kabiri nuko mu makontra haba harimo kuvuga ngo nuhagarika amasezerano mu buryo bumeze buryo. Yego. Dore indamunite dore ntuza intérêt moratoire niho nakwita indamunization uzatanga. So kameme ntago rero uyu mugabo uyu president wa PSG bandikiye n'uwa Arsenal cyangwa n'uwa Bayern ntago ari abantu bo kujya mu kigare. Ntago ari abantu bo kujya mu kigare. Ubuze ko atatse umunyekongo ukina muri Paris Saint-Germain ese hubwo abazayirwa bakina muri ano makipe atatu. Yego. Iyo bagiye mu kibuga Visit Rwanda ntago bayambara. Yego kwisuku. Ubwo akemera guhara umushahara wa miliyoni y'amadolari ngo yanze kwambara Visit Rwanda. Baba. Amasezerano se ko yafitanye na PSG. Hanyuma se yagiye muri PSG Kongo idafite amakipe. Yigeze imuhemba ayo mafaranga. Niba bashuki. Ahubwo uze kunkurikiranira. Tugire facts tudaspekira. Yego. Abanyekongo bakina muri aya makipe yambara Visit Rwanda barayambara. Barayambara? Yego. Kayikwamba n'abari babanza bwire rero. Babigenza b'abarundi. Ibyo bikipe byamamaza Visit Rwanda ni ibikinira ni mwizire mu gihugu. Hajya ninde wigeze b'abarundi si babikoze. Ikipe ya basket muri South Africa. Oya hari n'umuzeri wavuye hano mu Rwanda. Agera hariya bamufata nk'intwari ngo sinzi iki. Wa undi wari wakirwa muri Reyo. Ngo aratashye ngo baramwakira. Amaze no kwibagirana. Yatibagirana. Aracyakina se? Yari yaje hano se iwabo nta makipe ahari. Atabase. Wajura reka. Okay. Rero urumva ari ibintu anensurimo mu magambo make. Yego. Abantu batandukanye sport na politike. Ano n'ibindi. Nigeze kugira urabizi ko nkunda kuvuga ko ndafanaga Kiyovu. N'ubu ndayifana ariko nuko ntakibona umwanya wo gufana. Yego. Nakundaga rero kwambara umweru n'icyatsi. Inka ipantaro y'icyatsi ishati y'umweru. Ngi Burundi bwa mbere nagiye mbyambaye. Urumva? Nagiye byambaye ngiye kwishakira famille yanjye. Yego. Kumbe ngo umweru icyatsi n'umweru byari bya Frodebo. Nabizi. Noneho mvuye muri bisi umuntu twari twajyanye yitwa Damascene n'ubu njya mubona ariko simperuka. Yego. Araza aranyongorera ati nyamara towe ati tega kamoto wihuta ugere mu rugo uvanemo iyo myenda. Tikuramo nuko arambwa ati igende wiherere ati nugera mu rugo iyo myenda uyikuremo ntuzongeye kuyambara hano ahanga ati bagushwanyaguza ati ni y'abafrodebo ati ngo yari y'abafrodebo ati ubwo batari abafrodebo bakwiyunyuguza. Uranyumvira urumva nambaye imyenda ijyanye n'ikipe mfana abandi bati uri so urumva hari ibintu utagomba hari ibintu abantu batakabaye bagira. Yego. Kanibuka kandi kantu no ari ibintu abantu batagomba guhuza ufite. Urumva iyi ngiyi PSG Visit Rwanda ni question ni amasezerano ashingiye ku mikino ariko arimo
n'amafaranga kugira ngo bibuze umuntu nuko ubanza ukamuha substitution kandi akanubahiriza amasezerano. Icya kabiri kwamba yahise y'amaraso kugira ngo yumvikanishe ko no, ariko ibi bizarangira. No, ibi byo muri Kongo bizarangira. Rero ntabwo abantu bafite kontra y'imyaka 5 iki ibi ngibi nta n'imyaka 3 bimara hano ibi byo muri Kongo. No nibikabya bizarangirana n'iyi manda ya Kabila ya Tshisekedi isigaje ngahe si 3 none ibintu bifite manda irangira wowe urumva nyine nuko nyine ariko attention kuba chef de la diplomatie y'igihugu ntago biba byoroshye nyine no gushakisha inzira zose matufu yose ariko nizere ko uko byamera kose ntago bari bujye mu maduka ngo nibashangamo product iva mu Rwanda bayivane kuko nyine iryo duka yarayiranguye birasaba ko bayamusubiza hagiye bareka ubu ushobora gusanga mu nama zabo banywa inyange none se ntibaziranguye cyane. Reka duhinire ahangaha tugire mu nama ujye mu zindi gahunda ariko bya Sadek tuzabireba undi munsi yego ya Sadek kuri 31 yes imwe ya Harare tuzabireba yego ya Harare urumva rero ni ibintu abonye nayo n'ubundi komoza ku kintu cyo kuba kigomba kwihuza na East Africa nyine bashaka ubundi iki cyo nikizima ibintu byo kuvuga ko hagomba kuba inama konjwe EAC na Sadek sava ariko bakagira ibyo baganira buri wese akavuga ntabwo ari ukuza ngo muri benshi ngo kuri kwanyuma ariko gutsinda ngo kuba abandi ari bakeya no ifo kumva impamvu z'ibintu biri kuba. Reka gushimire asante sana.